uraza ukadukubita ukadushenjagura ukagira ngo birarangiye. Umva ngo bwire, agati kari mu butayu iyo umuyaga uje urakazunguza kakazunguza, ariko iyo umuyaga uhagaze, iyo umuyaga urangiye karongera kacyema. Ndagira ngo mbwire umuntu uri kunyumva, ugiye kongera uhagarare, kuko umuyaga wakuzunguzaga urarangiye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ntabwo Imana ifite ishyaka ryo kwica abantu ikoresha bandese, ahubwo umugambi w'Imana ni uguhindura abantu. Imana impamvu yatanze Kristo Yesu ya myenda yose ya mbabariye ibyaha atumanera de. Shuti bakunzi bikamba Karuvari TV, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo nabane nawe, nabane namwe, wowe aho waba uri hose. Umwuka wera w'Imana yongera gusange mu izina rya Yesu. Ndagukunda kandi ndagushimiye uburyo ubana natwe muri izi nyigisho tukugezaho, uburyo ukora comment na subscribe yawe. Biragaragara ko uri inshuti nziza yakadasohoka. Ikasuza abantu bari hirya no hino, abari muri diaspora, bari Burayi, bari mu Rwanda, hano muri Afrika, mu bihugu bitandukanye. Mwese aho muri ndabaramukije. Imana y'amahoro ibahereza umugisha mu izina rya Yesu. Ndashimira Imana ko impaye umwanya wo kugaragara hano nanone kugira ngo tuganire amagambo y'Imana umwuka wera mpaye. Ndashimira wowe udukurikirana, Imana iguha umugisha. Ntabwo uzigera uhomba, nta nubwo uzigera ugabanyukirwa, kubera ko gukurikirana inyigisho y'ubutumwa bwiza bw'ubwami ntabwo bizaguhombya mu izina rya Yesu. Umwanya ufata ukareba inyigisho, umwanya ufata ugakora share, umwanya ufata ukazumviriza zose ukazirangiza, Imana y'amahoro ndabizi kizaguha umugisha. Yesu aguha umugisha. Rero muri nshuti nziza, turabakunda, turabasengera uko bukeye nuko bwije, ndetse abadukurikirana amakumva audio yacu, abatwerezwa ubutumwa cyangwa se amasengesho, mwese turabashimira buryo mutureka ko muri kumwe natwe. Imana ibaho umugisha. Mbere na mbere rero reka tutangire dusenga, kuko Imana iba yakoze ibikomeye hagati muri twe. Nge nawe Imana iba yakoze ibikomeye. Nge nawe turi kurebana. Nge nawe Imana yakoze ibintu bidasanzwe, bitakorwa na muganga, bitakorwa na papa, bitakorwa na mama, bitakorwa n'undi muntu. Ni Yesu wabikoze. Reka tumushime. Uwera wa Isiraheli, Imana iriho kandi izahoraho, Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Ngushimiye ko wandinze ubwanjye, harinda na mwene data. Wabanye nawe muri guma mu rugo, wabanye nawe mu kibazo arimo, wabanye nawe mu burwayi afite, wabanye nawe mu kibazo cyose uko cyaba kingana kose. Wagaragaje neza yawe. Twamenye neza ko umuntu akubona mu kibazo ni ugaragarira. Yesu ndagushimiye rero kuduhaye umwanya wo kuganira ijambo ryawe. Ndasenze ngo imbaraga zawe zigaragare kuri uyu mwene data, ko kwaye kuza kumurambukire. Ni wewe watatanyije, watandukanyije umwijima n'umucyo. Ni wewe watanyeje amazi n'ubutaka. Ufite no gutanya ibibazo by'uyu muntu ukayimutanya bikajya ku ruhande agasigara umunezero. Ndasenze ngo uzubane natwe muri iki kiganiro, muri ivuga butumwa, muri uyu mugambi wawe, muri uyu muyoboro w'ivuga butumwa, kuri icano ikamba Karuvari TV. Reka mwami Imana yacu uhakorera imirimo n'ibitangaza. Reka umvira ijambo rigira icyo rihindura ubuzima bwe. Reka umvira ijambo mwami ryongera imureme, rimuha amahoro, rimuha umunezero, rimuhe guhinduka, rireme amateka mashya mu buzima bwe. Ndakurayitse mwuka wera ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguha umugisha kandi Imana ikugirire neza. Turaganira amagambo y'Imana data mpaye kuri uyu munsi ku tariki ya 6 z'ukwezi kwa 2, kuri uyu munsi wa 5. Turimo turatangira weekend nubwo turi kuyikora mu rugo, ariko nta mpamvu ko itatubera nziza iyo turi kumwe n'Imana. Turasoma Yesaya 54 murongo wa 11. Iri ni ijambo nakomeje kumva ari ndimo cyane. Ni ijambo ngira ngo ryongere iguhumurize, ryongere ikwereka ko Imana umugambi wayo atazakuvaho. Reka dusome mwene data, nawe ufate birawe dusome ijambo ry'Imana cyangwa se ujye muri telefone. Biravuze ngo Yesaya 54 umurongo wa 11. Imana tugirire neza. Ngo yewe urengana
ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga. Ntuhumurizwe, amabuye yawe nzayateraho amabara meza, ifatiro zawe nzazishingisha safiro, iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. 13. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka, kandi bazagira amahoro menshi. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure. Mana ishimwe, kuko utazatinya, uzaba kure y'ibiteye ubwoba. Haleluya. Kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana, ariko sinjye uzaba ubateranyije. Haleluya. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe wazize. Mana ishimwe, dore ninjye urema umucuzi, uvugutira umuriro w'amakara, akawukuramo icyuma akoresha umurimo we. Kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura, ariko nta ndwaro bagucuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi, niko Uwiteka avuga. Imana itugirire neza. Aya magambo niyo tugiye kuvugaho, niyo magambo tugiye gusangira. Imana iguha umugisha cyane. Yesaya, uyu mugabo witwa Yesaya ndamukunda cyane. Musi umwe yigeze ajya mu mwuka arerekwa, haravanga umwana yatuvukiye, arimo avuga Yesu Kristo naho yicaranye nawe. Iyo umuntu yakira igitangaza akibona ko kanya, reka ngubwire, ibibazo uri gucamo ni esikariye kugenda ku gitangaza. Ingorane urimo nizigutera ubwoba, aho niho agiye kugaragarira imbaraga z'Imana. Ndabizi urwaje umwana, ndabizi urarenganye, ndabizi ufite igihombo, ndabizi waragerageje biranga, ndabizi ubukwe bwarahagaze, ariko ibyo ntibigutera ubwoba, kuko ibyo nibyo bizana Yesu. Imana ishimwe cyane. Ikizana Yesu ni ikigeragezo. Iyo umuntu ari mu kigeragezo agahaba afite ikibatsi cy'umuriro cy'amasengesho muri we, yakira imbaraga zimukomeza mu kigeragezo. Imana ihimbazwe. Yesaya uyu ndi kuvuga ni umuhanuzi. Ndagira ngo nguhanurire mu izina rya Yesu. Mpanurire ubuzima bwawe, mpanurire urugo rwawe, mpanurire urushako rwawe, mpanurire amashuri yawe. Lekota lazenemo enema. Bibiliya tubwiye ngo yewe urengana ugahungabanywa n'ingobi y'umuyaga. Umuyaga yaba amagambo, umuyaga yaba abakwanga, umuyaga yaba indwara urwaje, umuyaga, haleluya, umuyaga yaba icyo wari wizeye kitakibaye. Imana iguha umugisha. Umuyaga ni ikintu icyo ari cyo cyose. Urabizi ko umuyaga ushobora kuza ukarandura igiti cy'avoka, umuntu yari yizeye ko azasaruraho voka. Urabizi ko umuyaga ushobora kuza ukagwisha insina ziriho ibitoki. Urabizi ko umuyaga ushobora kuza ugafata inzu wari wujuje ikayibutwara. Umuyaga mu buzima bw'umuntu ntabwo ari mwiza, ntabwo ari mwiza. Hari umuyaga wahuye nawo wa COVID, iduka ryawe rirahomba, ariko nguzaniye ihumure, kubera ko nyuma y'uwo muyaga hari icyo Imana ije gukora. Haleluya. Ndabikubwira nk'umuhanuzi, ndabikubwira nk'umutambyi. Iyo umuntu amenya ahantu ashinga ibirenge bye, Imana igize ikakora igitangaza. Kubera ko ntabwo kugaragara kw'Imana ku buzima bwanjye nawe, ntabwo naratangaye. Imana yigeze igaragara ku mugabo witwa Daniyeli. Igihe yarageze mu rwobo nibwo yabonye imbaraga zishobora byose. Ntabwo nyumva hari. Ntabwo tuzabona Imana igihe atari ikigeragezo, ahubwo tubona Imana igihe ibigaragazo byahagurutse. Yesu aduha umugisha, Yesu atugirire neza. Noneho umva ukuntu umuyaga ugenda. Umuyaga uraza ukadukubita, ukadushenjagura, ukagira ngo birarangiye. Umva ngo bwire, agati kari mu butayu iyo umuyaga uje urakazunguza,
kakazunguza ariko iyo umuyaga uhagaze, iyo umuyaga urangiye karongera kakema. Ndagira ngo mbwire umuntu uri kunyumva, ugiye kongera uhagarare, kuko umuyaga wakuzunguzaga urarangiye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umuyaga w'ubushomeri, umuyaga w'uburwayi, umuyaga wa kanseri, umuyaga wa diabete, umuyaga wa hepatite, umuyaga wa covid, umuyaga wo guhomba, umuyaga w'inyatsi uje kurangira. Niki kije kukurangiza rero? Tungiye ukubwira, ntabwo ari amashuri wize menshi, ntabwo ari umugore mwiza utunze, never. N'imbaraga z'Imana ziri mu buzima bwawe. Ikigeragezo iyo kikugezeho kikagusiga uhagaze, ndagira ngo ngurahize ukuri. Ikindi iyo kije kiravanga uyu nguwe ntabwo twamwegera. Nyumviriza neza. Haleluya, haleluya. Bibiliya tubwiye ngo ngo iminara yawe nzayubakisha amabuye. Haleluya, abengerana. Nyuma y'umuyaga uje kubakwa bidasanzwe, nyuma y'umuyaga uje kongera gukora ubukwe. Umuyaga reka ngubyerega nyuma ya covid. Umuyaga ni ikintu gikomeye cyane, ariko twakomeje gushikama, dushikama insengero zifunze, dushikama nta mushumba duhenga turambikeho ibiganza, kuko twamenye aho dushikama hariho. Reka nshimira abantu. Hari video nabonye umumama urwaje umwana kanseri, kandi ni umukozi w'Imana. Ushobora kwibaza ngo mbese uri umumama ko yarwaje kanseri kandi ari umukozi w'Imana? Ibyo byose bitugeraho, ariko ikidukomeza nicyo twashikamyeho. Reka ngubwire, ntabwo ibigeragezo bitazakugeraho. Na Paulo byamugezeho. Paulo yigeze ageragezwa, bigeraho abantu bibaza ngo ni Imana akorera cyangwa si yo, ariko imirimo n'ibitangaza byagaragara kuri Paulo. Reka ngubwire mwene data, nubwo uri kugeragezwa n'uwo washatse, nubwo uri kugerageza n'uwo wirongoreye, nubwo uri kugeragezwa n'abana wibyariye, nubwo uri kugeragezwa n'imisi, ariko ngo amabuye yawe Imana izayashyiraho amabara meza. Isura y'Imana izongera iyishyireho fresher. Ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka. Umva isezerano, umva isezerano Imana iguhaye. Tugiye gufungura amashuri, covid irarangiye. Mu izina rya Yesu njye mfite isengesho rivuga ngo uku kwezi kwa kabiri kurangiye na covid mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Bibiliya yaravuze ngo icyo tuzasaba twizeye tuzagihabwa. Eliya ngo arahanura ngo ejo ku irembo ry'i Samariya ngo ijambo ry'Uwiteka rimugeraho, aravuga ngo ejo ku irembo ry'i Samariya inzara izarangira. Birashoboka ko natwe uku kwezi kwa kabiri Imana ituyaheraho mu ijuru, yamanuka ikorosha umusonga, yamanuka igakwereka icyorezo uku kwezi kwa kabiri ukarangira na covid, tukongera tugaterana, hari bakongera bakaramya Imana. Ega umugambi w'Imana ntabwo ari uko insengero zifungwa, umugambi w'Imana ntabwo ari uko abantu babura aho basengera. Uno umugambi wa Satani mu izina rya Yesu. Ntabwo Imana yanga abantu, ntabwo Imana itwanga. Biravuze ngo kuko yakunze abari mu isi cyane, none yakunda abari mu isi cyane igatanga umwana umwe ifite. Wowe kufite batanu kutatanga n'umwe se, urumva noneho yaduteza oya. Nta nubwo ari n'ibyaha byinshi, ahubwo ibi byose bibaho kugira ngo biheshe Imana icyubahiro. Uragira ngo muri covid ntabwo Imana yungutse? Washaka kuvuga ngo Imana yarahombye? No, ntabwo Imana yigeze ihomba, kubera ko twamenye neza ko dushobora kubana n'Imana tutari mu rusengero, dushobora kubana n'Imana turi mu ngo zacu. Twongeye kwiga gusenga, twongeye kwiga gushaka Imana turi mu ngo zacu. Reka ngubwire, abashumba twebwe twongeye kwiga ko dushobora kubaho nta bantu batwicaye imbere. Nacyo ni ikintu Imana yatwigishije, ko dushobora kubaho batatuye, batatanze icyacumi. Urumva ibyo byose bihesha Imana iki? Icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Noneho ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka. Iri ni isezerano Imana ihaye abantu bayikunda. Yesu arahanuye ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka. Ufite ubwoba ngo baziga gute? Iyabaguhaye ifite umugambi wabo, iyabaguhaye ifite n'icyo yabateguriye. Ufite ubwoba ngo birarangira gute? Ndakurahije ukuri, Imana iraza gukora igitangaza, kandi barabona abana bagiye ku ishuri, kandi baraza kubona abana bari kwiga ku ishuri ryiza. Umugabo wawe adahari, umugore wawe adahari, nta muntu ugutera inkunga. Imana iraza kuguhereza inkunga, kubera ko ijambo yavuze ntabwo ijya yisubiraho.
nibivuze ngo abana banjye bazigishwa n'Uwiteka, abana bazigishwa n'Uwiteka, utegetswe iki? Gufata buno buhanuzi ukabumira, buno buhanuzi ukabwizeramo, bwarangiza bukabyara igitangaza, bwarangiza bugasunika ikigeragezo. Kuko iyo wamaze kwakira ubuhanuzi, imbaraga z'abarozi zirahunga. Aleluya. Twakomeje gusoma ijambo ry'Imana itubwira ngo dore ninjure mu mucuzi. None se ngo kandi ngo abazaguhagurukira ntabwo bazakunesha. Ni kangahe Imana yakuneshereje baguhagurukiye? Oya, ni bangahe bagiye baterana ngo bazaterana ariko sinjye uzawubateranyije? N'ikimenyimenyi ni uko iyo bateranye ujya uhamagara yera igahita imanuka ikubwira ngo ri, umva uko ngubwiye, camura aka kayira kano kareke lako la menevoresa. Icyiza cyo gusenga, icyiza cyo guhamagara Imana, icyiza cyo kwizera isezerano, icyiza cyo gusabana n'Imana, oh haleluya, nuko imigambi y'abarozi uyimenya utari kumwe nabo. Ntabwo nyumvise akamaro ko gusabana n'Imana. Ndagira ngo muri iki gihe abantu basabanye n'Imana bafite amakuru, abantu basabanye n'Imana ntabwo bafite ubwoba bw'uko amafaranga ari make, ntabwo bafite ubwoba bw'uko ibibazo ari byinshi. Oya da, bafite ibyiringiro kuko batindanye n'Ishobora byose. Aleluya. Iyo twatindanye nayo iratubwira ngo nzabagira gutya, nzabigishiriza abana, nzabubakira, nzabagaburira, nzabakomeza, nzagenda ndwana urugamba. Watindanye n'iki? Ndashimira abantu muri Iguma mu Rugo bakomeje gusabana nayo. Daniyeli yasabanye n'Imana arakomera, Saduraka, Meshaki na Abedenego basabanye n'Imana barakomera. Impamvu abantu bari gucika intege, baretse gusabana nayo. Kandi Imana ikunda abantu basabana nayo. Reka ngubwire, icyo usabanye nacyo usa nacyo. Nigeze mbona umuntu ukora ku mashini beta ubugari cyangwa se imyumbati, mbona ukuntu asa, bihita binyereka akazi akora. Iyo mbonye umukristo urimo gushidikanya imikorere y'Imana, mbita mbona ko rwego atarageraho. Reka ngubwire, Imana ifite imbaraga zo kukubakira, Imana ifite imbaraga zo kuguha urubyaro. Iyo ndi kongera ugatwita, ya mbere yavuyemo ariko ntabwo izavamo, uvuyemo ebyiri eshatu, humura. Imana ifite imbaraga zo kugarura umugabo wawe, ifite imbaraga zo kukwigisha uri imfubyi, uri umupfakazi. Ajya ubwo umuntu abuze umugabo we bamwita iki? Nawe si umupfakazi. Nawe Imana ifite imbaraga zo kumurengera. Aleluya. Imana ifite imbaraga zo gufata umwijima bakohereza ikawuhindura umucyo. Ndakubwira, imbaraga z'Ishobora byose ziva mu gusabana n'Imana. Intego ni ugusabana n'Imana. Wasabanye nande muri covid? Usabanye nande muri iyi minsi? Abantu twagiye tumenya ko Imana ikora mu rusengero gusa, ariko nyuma y'urusengero Imana idakora. Ndashimira ari abakozi b'Imana agengurikirana ku mbuga nkoranyambaga, harimo Pastor Desire yagiye yigisha inyigisho nakunze cyane, reka muvugeho gatoya. Harimo abakozi b'Imana Kanoni Rutayishire, hari abantu bagiye badufasha muri iyi minsi yaguma mu rugo. Yesu ashimwe cyane. Harimo Apotre Paul Gitwaza, harimo abantu bagiye bature mu mutima. Yesu ashimwe cyane. Mu by'ukuri ntabwo twari mu nsengero, ariko twagiye twakira amagambo y'Imana y'ihumure avuye mu bahanuzi b'Imana. Reka shimira abamama nagiye ngurikirana, ngabona uburyo barimo kutwigisha gusenga, kubana n'Imana. Aleluya. Hari amamejona akurikiranye gutya babiri, nabwo singo kuvuga amazina yabo, ariko nabonye ukuntu barimo bavuga uburyo Imana yazahuye ubuzima bwabo. Uburyo umwe umugabo yari yamutaye, undi yari afite ikibazo cy'inzara, ajya kuri ya monte narasenga, avuga ngo none ahangaha ko dukoma gusanze biragenda bite? Urabona umumama yahagurutse akajya gushaka Imana, yagira akabwira Imana ngo nje kugushaka, nuko abageneye gusabana nayo. Muri iyi minsi hari abantu b'abakobwa bagiye basabana n'Imana, bafite amakuru ko kuvugiza avamo bakora ubukwe, bafite amakuru ko nyuma yo gufungura mariage baraje kwashina mariage. Hari abaposto benshi nagiye ngurikirana, ngewe uburyo bakomeza kutugaburira umutsima udukomeza. Reka shimira abantu batahwemye gusohora ijambo ry'ihumure. Haleluya. N'abandi bantu bagiye baduha amagambo asa nk'aho ari kuturimbura. Imana iratwishe, Imana iraturimbuye, dufite ibyaha byinshi. Ntabwo dufite ibyaha birenze imbabazi z'Imana. Oya da.
imbabazi z'Imana ziri hejuru y'ibyaha byacu. Bibiliya yambwiye neza ngo twakwisuzuma twagirwaho urubanza, ntabwo Imana yatwica, never again, ntabwo bishoboka. Ntabwo Imana ifite ishyaka ryo kwica abantu ikoresha bandese, ahubwo umugambi w'Imana ni uguhindura abantu. Imana impamvu yatanze Kristo Yesu, none se nuzi ko Adamu wa mbere yananiwe? None si ibyo yananiwe, ni Yesu naje kubikora. Ndakubwira ubutumwa bw'ubwami, ni Yesu w'i Nazareti niwe dusaba, niwe tukakira amahoro, niwe utwubakira ingo, niwe udukiza kansa. Kashimira abantu cyane cyane bagishaka ryo gufasha umumama urwaje umwana. Naramukurikiranye kuri channel Impuhwe TV, ku macana atandukanye, bamuhamagara kuri telefone, wenda mwanamwe mwaramubonye. Umumama urwaje umwana wo mukozi w'Imana wagiye umenyekana ku mbuga nkoranyambaga, agenda afasha abantu. Arwajije umwana, uyu mwana nagiye mbona ukuntu abantu bagiye bahaguruka ba muri diaspora, abantu bari mu Rwanda, abantu bari jya no hino kugira ngo umwana ajye kuvurwa, kandi wabonye uburyo bamuciye amafaranga menshi. Ariko rero ukuntu abantu bahagurutse, uyu niwo mutima udukeneye muri iki gihe cya none. Dukeneye abantu bumva ko ubutumwa bw'ubwami bugomba kwamamara. Uzi kuvuga ubutumwa utanavuye naho uri, ukoresheje ubutunzi Imana yaguhaye. Uzi kuvuga ubutumwa no kwitaba telefone gusa bikavuga ubutumwa. Uzi kuvuga ubutumwa no guhura n'umuntu gusa bikavuga ubutumwa. Uzi kuvuga ubutumwa niyo umuntu asanze muri office bikavuga ubutumwa. Uravuga neza, uraseka, urabwira abantu neza. Kwa muganga, reka shimire cyane cyane abaganga. Muri misi abaganga bakoze akazi gakomeye, n'ubu baracyagakora, bakiranya abantu ku matelefone tubahamagara. Reka shimire abapolisi. Ejo bundi nabonye ukuntu bafashe umuntu mu muhanda wari urwaye, ugiye kwa muganga babuze ukuntu agerayo, bakamutwara mu moto bakamugeza kwa muganga. Ejo bundi hari umushuti wanjye w'umupasiteri wamamaga yaravuye kwa muganga Kacyiru, arimo kugenda yabuze uburyo agenda, polisi musanga mu nzira mucyuri mugezi we. Ibyo nibyo bintu turimo kureba Imana igenda ikora mu gihugu cyacu. Haleluya, turashimira Imana uburyo igenda isuka umwuka w'imbaraga mu gihugu cy'u Rwanda, mwuka w'urukundo, mwuka wo gufashana. Nawe urengana, Imana ije kukurenganura, kuko Imana ije guca mu bantu kugira ngo irenganure ubuzima bwawe. Imana ikora ite rero? Wowe nanjye nitwe tugomba kurepresenta Imana, njyewe nawe nitwe tugomba gutuma Imana igaragara. Reka ngaye abantu bavuga ko bakorera Imana ariko imirimo ikabihakana. Ndakurahije ukuri, ntabwo uzambwira ngo ukorera Imana ku munwa gusa ariko tutabona imirimo yawe. Yesu yavuze iki? Turamenya ku mbuto zawe. Erega ntabwo turiga tuvuga ngo uri umuhanuzi, uri umushumba, uri apotre, uri poso. Oya, imirimo yawe yonyine iraza kugaragaza uburiwe. Imana ishimwe cyane. Jewe ndanezezwa n'abantu bari gukora ivuga butumwa rikaba riceya ariko imirimo ikaba myinshi. Muri iki gihe cyo kugaburira abantu, uburyo leta yagiye kugaburira abantu, igihe abapasi bagaburira abantu, abakristo bakagaburira abandi bene se, icyo nicyo gikorwa Yesu ari kudusaba. Naho ibindi kuvuga ngo Yesu aje kurimbura isi, barakubesha mu izina rya Yesu. Imana ifite umugambi ku buzima bwawe, ndagira ngo sengera ubuzima bwawe. Ndabona ufite ikibazo cyo kubabara mu gatuza, ndabona ufite ikibazo cy'ubuhumekero, ndabona raka ya makosekota mu izina rya Yesu. Ndabona umaze igihe ufite ikintu cy'ubwoba, ndagira ngo ubwire ngo wigira ubwoba bw'ubuzima, hari imbaraga zitanga ubuzima. Haleluya, hagarara muri iri jambo, Imana ikukoreye igitangaza. Haleluya, ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. n'Imana niyo itanga umucuzi, ntabwo umucuzi azacura indwara yo kukurwanya. Ari Imana yamuhaye imbaraga zo gucura, ntabwo bizashoboka. Umucuzi yari gucura, n'Imana ibamuhaye ubwo bwenge. Ndeka ngo ubwire mu bari bupfanorema, Imana igufiteho umugambi, kandi nubwo wapfa ufite ubugingo buhoraho. Tugatinye gupfa, keretse Yesu yaravuze ngo nimugatinya bica imibiri, keretse mutinya bica ubugingo, kuko umubiri uzasigara ariko ubugingo buzajya kwa nyirabwo. Reka mbwire uyu muntu wagize icyakora muri iki gihe, wafashije imiryango, wafashije bene se. Imana nkorera yamamagaye nk'umutambyi, amamagara nk'umuhanuzi, niguha umugisha mu izina rya Yesu. Nawe abana bawe bazatabarwa, imirimo dukora izagenda ituvuganira. Reka ngubwire, rimwe na rimwe hari ibintu utazigera ubona inyungu yabyo kano kanya. Umuhinzi yateye imbuto arategereza, ushobora gufasha umuntu ubona igisubizo ariko ejo uzakibona. Amen. Imana ihereze umugisha umuntu wagiye ugirira impuhwe abandi n'imbabazi. Imana ikugirira imbabazi. Ndagira ngo dusengane Imana.
uko kuguru kwawe kw'iburyo hari ikibazo kwari gufite, ariko ndabona imbaraga z'Imana zigukozeho. Wabyutse unaniwe, wabyutse wumva muri wowe udafite ikintu bita kwizera, ariko Imana iguhe kwizera. Nongere ngwibutse ngo gusabana n'Imana kugiye guhurutura amasezerano, kugiye kumanura imizi y'amasengesho uri gusenga muri iyi minsi, igiye gushora igere kure, maze ibizaguhaguruka ntibizakunyeganyeza. Amen. Kuko Imana irashaka gukorana nawe ibintu n'ibitangaza. Reka mbwire uyu muntu ufite ikibazo cy'umugongo, Imana ije kugukiza mu izina rya Yesu. Urwo rutugu rwawe Imana ije kurukoraho. Ndagira ngo dusenga n'Imana, kuko Imana ije gukora ibitangaza. Turimo turakureba aho uryamye, ndimo ndakureba aho wicaye, ndimo ndakureba aho ngaho mu mashiguri, ndimo ndakureba aho ngaho Mwuka Wera w'Imana arimo arakunyereka. Hari imbaraga z'Imana zigiye guhindura amateka y'ubuzima. Hari amavuta mashasha agiye gukora ku buzima bwawe. Rikaya makosekota ndele bosideba. Reka duhamagara ishobora byose. Reka twongere dusenge umugabo wagaruke, reka dusenge umugore wagaruke, reka dusenge Imana itanga uburyo abana bajya ku ishuri. Iki cyorezo cyarangiye mu izina rya Yesu. Turahanuye kirarangiye, turahanuye kiragiye mu izina rya Yesu. Ikiganza cy'Imana kije gukongera gukura ikirere gipfuye mu izina rya Yesu. Mwami Imana yacu, ndarema ubuzima bushya muri uyu mudamu. Iyi matirisi ndayisengeye, iyi mbaraga ihora imutsikamira, reko ya makosikotaya, ndavunagura uwo mwuka, uwo mudayimoni ukubuza amahoro, uwo mwuka ukuniga, uwo mwuka w'igikomere ibyo wahuye nabyo. Ndasenze ngo imbaraga z'Imana zigaragare ku buzima bwawe. Mwami Imana yacu, hindura amateka ye nonaha. Ubuzima bwari bwaranze butangire kwemera. Amavuta y'ishobora byose akore ku buzima bwawe. Ndagica ku kagozi bakubohesheje, iyo migozi ndayikase, manuye imbaraga mu buzima bwawe. Rakaya mandere bosikota elemente voresa. Ndabona Imana ikugiriye neza, ndabona Imana yongeye kukubaka, ndabona Imana ihinduye ubuzima bwawe, ndabona Imana izanye umuco mu rugo rwawe, ndabona ishobora byose ikoze imirimo n'ibitangaza. Mwami Yesu, ndahesha umugisha umuntu ukurikiranye Ikamba Kalvari TV. Ndahesha umugisha wagize neza, agira abandi neza. Ndahesha uyu mukristo umugisha, uyu muntu umaze iminsi masengesho waramwumvise, uyu muntu ugusabye amafaranga urayamuhaye, uyu muntu umaze iminsi gusaba ngo urugo rwe rugira amahoro urabikoze. Rikaya manderebo rata kasiko de borevore sale pa revore kide. Urakoze kumugiriye neza. Fasha imbaraga zose z'umwijima nzimenagura imbere yawe. Tambuka ujye mu masezerano kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Imbaraga z'Imana zikugoreho, kandi umucyo w'Imana ukurasire. Imbaraga z'Imana zigumye zikorere muri wowe kugira ngo winjire mu masezerano yawe. Nta ndwara bagucuriye zagira ikigutwara mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndagukunda, ngwifurije umugisha w'Imana. Kura subscribe kuri channel urahabwa umugisha mu izina rya Yesu. Amen.